Amakuru y'urupfu rwa Burege ya Jumapili wari usanzwe ngo akora akazi ko kudoda inkweto muri uyu mudugudu wasanzwe muri no Ruhurura yatawe na Rwiyemeza mirimo wayubakaga yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri aho bamwe mu baturage bamubonye badutangarije ko agomba gukorwa iperereza ryimbitse hakamenyekana nimba yaba yishwe n'urupfu rw'impanuka cyangwa se yaba yishwe n'abagizi ba nabi bakamutamo ubwo rero turi kumva ngo n'uwo buregeye turi kuza kucashakisha tuvuye cyanzadwe naho twe twabibonye gucyo nyine mu gitondo gucyo nyine niba yari yananywe simbizi njyewe ndamuzi yari korodoneye wacu yakoraga hari ahijya ariko nanjye ndatambutse mbona hano hari ikibazo kiremereye cyane nanjye n'ubu kano kanya nibwo mbimenye narwo nari mbizi ah no guhubuka turasanga aramaze kunywa gacupa n'uko akunda kunywa gacupa akaba yahubutse akagwa munako genduru kwa gacanza gwe ngaza ngashakishiriza ubuzima ino ariko yatudoderaga ingweto hariya urupfu gwe natwe duturutsira muri canza gwe dusanga abandi bose bari hano natwe turareba ubwo bura uko muri kubibona natwe niko turi kubibona abaturage ntibahwemye gutakamba ndetse nkuko babishimangiye kuri mikoro za BTN TV ngo kuko yatariwe muntu wa mbere uhatakarije ubuzima ahubwo abaye wa kabiri bagasaba ko leta itagize igikorwa ngo Ruhurura yabasha kurangiza kubakwa hazagwamo n'abandi baturage barenze bano babiri bamaze kwatakariza ubuzima hari n'undi wigeze kugwamo ariko aribwo bashizeho n'ibi biti kugira ngo abantu bere gukomeza kujya bagwamo rwose ikingiki kirabongamye cyane rwose yo ubonye umugenzi wawe aguyemo agapfa ukabona nundaguye maravunitse urumva ko nawe uri umuntu uhita utekereza ukavuga ati aha hantu harabongamye cyane leta ni ukuvuga ngo nyine yashaka ukuntu bagira bakagikora kikava mu nzira abantu bakajya bakomeza bakagenda ndabyo kwikanga icyobo ni ikibazo kirekire kuba wenda gucya batari bagikora kona ni ikibazo kiremereye cyane irigori nuko yikora vuberege maze n'igihe imaze igimeze gucya gutangira korona itaratangira batangira kuyikora barabiparitse nuko afunga guko yo turi gucyuruziriza nahano habaga twirukangaho buri wese yirukanga ari kwitsindagira kwa yone bitibira ukaba wogwa mu ngabandi ngicyo ukaba wogwa Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi yatangaje ko amakuru y'urupfu rwa Burege ya Jumapili bayamenye ku isaha 12 za mu gitondo ngari ku rwego rw'ubugenzacyaha ribu bwatangiye ibikorwa by'iperereza ku rupfu rwe nitwa Twishime Jean Bosco n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi amakuru y'urwo rupfu twayamenye mu masaha ya saa 12 kigiye rero gukurikiraho nkuko uri kubibona twahamagaye ribu kugira ngo idufashe gukurikirana neza icyamwishe ubwo amakuru akurikiraho twayatangaza tumaze kumenya icyo uko ribu ibibona ese kubijyanye n'icyifuzo cy'abaturage cyo kubino Ruhurura yakubakwa ikarangira byo byaba bigeze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisenyi arakomeza nibyo koko iyo Ruhurura yarimaze igihe idakorwa ariko nkuko uri kubibona imirimo yaratangiye ubu icyo tugiye gukora ni ugukorana n'akarere kugira ngo imirimo yayo yihutishwe noneho tuyikore irangire kugira ngo hatazagira abantu bashobora kugiriramo ikibazo nubwo tutaramenya neza niba uwo yaba yahanutse agapfa byo no gukurikirana ariko ni inshingano zacu gufasha n'abaturage baturiye aho ngaho cyane ko bibangamiye n'ubucuruzi bw'abahakorera nkuko ubibona n'amazi y'ubucuruzi turifuza ko rero Ruhurura yakwihutishwa n'abacuruza nabo bakabona uburyo bacuruza ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ino Ruhurura yatangiye kubakwa mbere ya corona ngariko kugeza amagingo naya ibijyanye n'imirimo yo kuyubaka bikaba byarahagaze aho yubatswe biturutse ku kibazo cy'amazi yajyaga mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakagaragaza ko babangamiwe n'amazi ava ku butaka bw'u Rwanda ngariko bakaza gutungurwa n'uko batahwemye kugaragaza iby'iki kibazo ubuyobozi bugasa nk'aho bugiteye umugongo icyifuzo cy'abaturage cyo kuba iyi Ruhurura yakubakwa ubwo kizaba kimaze gushyirwa mu bikorwa tukaba tuzabigaruka mu makuru yacu ataha dore kubwo twakubukaga ha urwego rw'ubugenzacyaha rwa rugikomeje iperereza naho umurambo wa nyakwigendera ukigaramye muri iyi Ruhurura harindiriwe imodoka yabugenewe kugira ngo ibe yabasha gutwara umurambo wa nyakwigendera BTN TV mu karere ka Rubavu mu murenge wa Gisenyi Ndindahiro Valensi Papi.
Aba ni bamwe mu bashigajwe inyuma n'amateka bagomeje kuvuga ko bahohoterwa ngo n'abaturanyi babo ngo aho abana babo bagenda babakubita ndetse n'ababyeyi ngo baza gutabara nabo bakabakubita ngo bajya kuregera ubuyobozi bw'aka kagari ka Kagina ngo nibugire icyo bubafasha ibyo bavuga ko ari ukubatoteza nta kigero nk'ubu ngurage urahohoterwa uburega n'uburegero gose ugose hagati yaho nga wacibwa nandurubanze umva isa kwisa urahohoterwa wenda tuvuga ngo uyu n'umwana arahohotewe arakubiswe navuga nagera na nyina ubwe navuga na akubitwa nugira ngo giye kurega na baraguca amazi ubwo se hagati aho ngaho urumva muri dossier urumva nk'umuntu mukuru z'ubwenge se bifata ubusa kabisa ku buryo uvuga ati ngiye nk'ubu ngubu nk'abayobozi bari nahanga batarenganura umuntu niba umuntu arenganya batamurenganura ubwo se ntago bavuga ko hari ubuyobozi mugiye ngiye muzabona umuntu andenga ndengana nta muntu ndenganura koko ubwo se mavuniye nazabona nta kintu bumaze munaragohoterwa yagakurikiranye ikibazo cyawe bakomeza basaba ko ikibazo cyabo ngo cyakurikiranwa n'inzego bireba cyane ko ngo ibi ngibi nibikomeza gutya ngo abana babo bazakomeza kugenda bahavunikira ngo kandi ubuyobozi buzi iby'iki kibazo harimo akantu k'ikibazo icyifuzo cyacu nuko mwakurikirana ikibazo cyacu gusa nyine ukurenganwa nuko wenda uwo muyobozi yenda atatembera ndayisaba Jean Pierre ni umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Runda yatangarije BTN TV ku murongo wa telefone ko iby'iki kibazo batari babizi ngo gusa ubwo bakimenye bagiye kuba bagikurikirana ndetse bakaninjira muri aba basigajwe inyuma n'amateka bakaba bareba ibibazo byose bafite muri rusange ariko ubwo bitubwiye ndaza gukorana n'umunyamabanga nshingabikorwa ko nagiye gukurikirana amakuru yanjye by'umwihariko ariko nababa bafite ikibazo cyihariye wababwira noneho bakatugana ubwo nazajyayo hanyuma tugakurikirana ikibazo cy'abana iyi ni imvugo ikomeza kugenda ihurirwaho n'abashigajwe inyuma n'amateka aho muri aka gace ngo bagenda bahohoterwa ngo bya hato na hato gusa bagasaba ubuyobozi kuba bwarengera ikiremwa muntu kuba hari ubahohoteye akaba yakurikiranwa akaba yahanwa kuko nibikomeza gutya ngo iki kibazo kizakomeza kugenda gifata indi ntera njyandi Jahami Iradukunda ho mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda isuka ngo ingoma gukurikirana ngo tukazana impapuro z'ubuziranenge ngo mazambi ajya aho twazirambuye kuko tuzigeza hanga rero izo suka twari bwo gucuruza ubwanjye n'abandi bagenzi banjye hari yose bafatiriye yawe ubu barafatiriye menshi ubungubu tuvuga ubu tuvuga ari muri duwanda bafatiriye wakeneye ubuziranenge ngo rika ntabwo yemera ko ayo masuka asohoka gukeka bazanye ibyangombwa byayo ayo masuka bijeje ko uyakuramo ahasakera ni kuri uyu wa kane nibwo i Kigali mu Rwanda bamwe mu bacuruzi batumiza ibicuruzwa biva hanze ndetse n'ababyohereza hanze bagiranye ibiganiro na leta bigamije kurebera hamwe icyakurwa kugira ngo ibicuruzwa byabo bireke gutinzwa ndetse n'ibindi bibazo bagiye bafite bitandukanye nk'uko bamwe mu bacuruzi twaganire babidutangarije kuza kudufasha ku bibazo bimwe na bimwe tugenda duhura nabyo yaba PSF yaba ku kibazo cya rika FDI na Rura muri rusange ibibazo twari dufite yagiye abidukemurira ibindi kandi tukaba twizeye neza ko yabyumvise ni ikibazo cy'ama HS codes ngira ngo murabizi ko iyo tuzanye ibikoresho kuva hanze bafite ama HS code ariko ikibazo twagiye duhura nacyo ni uko usanga iyo ufashe HS code bitewe n'umuntu waje wenda kugukorera audite usanga rimwe na rimwe binyuranye iki ni ikibazo nagiye nkura nacyo wadasana ripoti y'iguha no HS code wakoresheje tuvuge ndayize kuba ni harmonized abavuga kunyuranye yakagombye kuba harmonized international code yes ariko rero usanga itari harmonized bitewe n'uwaje kugukorera audite umwe akabyumva ukunda akabyumva uku icyo kibazo cyabayeho kigeza no kwa komiseri wa customs ariko ntabwo nakiboneye igisubizo nkatwe bayimpotinga kenshi twerekezeje n'umusupplier kugira ngo akubwire HS code ikaza yanditseho kuri invoice kandi ukaba iyo HS code umaze nk'imyaka icumi uyikoresha ariko bitewe n'uwo mwahuye n'uwo munsi akakunaniza pe ugasanga mu by'ukuri usanzwe yitwa harmonized standard yego ariko ntabwo biri harmonized
Icyo kibazo rero ni kibazo kidukomereye nk'abantu ba cruise ba importers bibaye pizza bikaba harmonized. Uyu munsi niba haje yo diteje kakubwira iki eje kakubwira icyo kanamwere. Udite ngo habaje bande. Abo muri customs nyine baza mu gihe. Yego. Ugasanga ibyo bintu mu byukuri ntabwo biri harmonized. Ikindi kibazo ni kuri valuation. Cyo nacyo dukunda guhura nacyo ugasanga bitewe n'uwo wasanze uwo munsi w'umuduwaniye uhari akakubwira ati ariko hari mugenzi wawe wazanye kino gikoresho ubushize yakizanye kuri miliyoni 10 wowe kucyo kwakizanye kuri miliyoni 1 ukamubwira ati ariko ntabwo twaranguye hamwe n'amabrands ntabwo ari zimwe ariko bitewe n'imyumvire y'uwo wasanze ku izamu ugasanga mu by'ukuri biratugoye cyane ubwo musubiza gute bigenda gute icyo gihe nyine iyo ukeneye ibintu byawe byihutirwa uramwemerera kugira ngo bitambuke aha bakaba bakomeje bagenda bagaragariza leta bimwe mu bibazo bagenda bahura nabyo nkuko mwavuze tugiye kuba abafatanyabikorwa kugira ngo tugire speed muri business yihute so tufite bijya bisaba import license yo kugura za raw materials n'abakwimpotinga any other thing noneho iyo import license itwara iminsi myinshi kugira ngo tuyibone abanza visa icyo cyo kuza iyo visa ije recently yabaye introduced recently so ubanza gusaba import visa ukabona na license my question is dushaka mutudusobanurire what's the difference between import visa na import license ikindi cya kabiri biratinda niba usabye import visa igatwara 2 or 3 days none ukabona kujya kuri process yo gusaba import license nayo igatwara 3 or 2 days it's almost a week niba wapuraninze kuzana ibintu byaramatiriye uruganda ruhagarara kubera documents ni mu gihe minisitiri w'ubucuruzi n'inganda wari uri muri ibi biganiro n'aba bacuruzi ariwe Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome agaruka ku musaruro biteze kuri ibi biganiro bagiranye n'aba bacuruzi ubusanzwe ibibazo byumvise abisesengura ibishoboka bigahita bikemuka ibyatindana bakabiganiraho ariko ikibazo iyo gifite ireme igisubizo kigomba kuboneka hari ibibazo bafite nk'abacuruzi natwe ibyo twagira nka leta bitewe n'ibyo dukorana ariko icyangombwa kirimo ni uko kuganira nk'uko nguko bitanga ibisubizo kandi mu buryo bwihuse ya birumvikana reveni ifite uburyo ikora ifite n'ibigenewe kunyanya kuri kuriya ariko nkatwe dushinzwe ubucuruzi iyo batugejeje ikibazo icyo dukora n'ukuganira na reveni kugira ngo tube niba uko gutinda koko kwagabanuka kandi byose twabyanditse harimo reveni harimo n'ibindi bigo bitandukanye icyo tuzakora ni ugushaka uburyo twakwihuta guhura nabo aho hashobora gukemuka bigahita bikemuka kuko gutinda byo nta nubwo byari ngombwa cyane buriya kuko ari ugutinda abantu bashaka kubyo babyihutisha Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.